buriya nta kintu gitangaza nk'inzozi. Inzozi abantu benshi bajya bavuga ngo zirabeshya cyangwa se ngo zirakabya. Abandi bakavuga ngo inzozi ngo bajya barota ibintu nyuma bikaba byaba. Ibyo byose bigenda biba ku bantu bagiye batandukanye kandi buri muntu afite uko afata inzozi ze. Ariko uyu munsi ibyo si byo binzanye. Ahubwo reka twikomerere. Ese wigeze kurota usomana n'umuntu noneho ukanguka wibaza utese uyu muntu cyangwa se ibi bintu bisobanuye iki? Ese kuki ndi gusomana n'uyu muntu? Izi nzozi zishatse kuvuga iki? Byakubayeho urota uri gusomana n'umuntu mu nzozi? Ahubwo se izi nzozi ko ziza mu buryo bugiye butandukanye, ubwo wenda urose uri musomana n'umuntu ukunda cyangwa se mukundana byaba bishatse kuvuga iki? Ese ubwo noneho byo byagenda bite uramutse urose noneho uri gusomana n'umuntu mutanakundana, wa muntu utanazi? Aho byaba bisobanuye iki? Cyangwa se ukarota uri gusomana n'umuntu mwakundanaga mu gihe cya kera cyangwa se mu gihe cyarangiye, ugasanga mwongeye uri kubona ukarota muri kugenda musomana. Ni ukuvuga ngo nimba izi nzozi warazirose, ni byiza ko wareba ino video kugeza irangiye kugira ngo umenye byinshi bigiye bitandukanye kuri izi nzozi zo kurota urimo usomana. Ndabizi ko abantu benshi bakunda kugendegera bambwira ngo babirose cyangwa se barose inzozi nk'izi ngizi. Rero ni byiza ko waguma kuri Dream Zone TV show kugira ngo ugende umenya byinshi bigiye bitandukanye. Noneho Sigmund Freud, umwe mu bagabo bazwi cyane mu mateka ya psychology cyangwa se psychology, biraterwa n'uburyo wowe uvugamo ururimi rwawe, nawe hari icyo yavuze kuri izi nzozi zo kurota usomana. Ariko kandi turavuga nuko abahanga bo muri iki gihe cyangwa se b'iyi minsi nabo babibona cyangwa se babivuga. Ibyo byose nibiza kuba byadufasha kugenda dusobanukirwa neza izi nzozi zo kurota usomana, se tumenye se science bivuga iki, abahanga bo babivuga iki, cyangwa se no mu bundi buryo babisobanuye iki. Byose biragenda bidufasha. Niba ukunda ibiganiro bisobanura inzozi, kanda subscribe, ukore share ndetse na comment, ubundi dutangire kugira ngo tumenye byinshi bigiye bitandukanye. Iyi ni Dream Zone TV show, nawe njye wende Aizo w'i Rwanda. Mu gutangira reka mpere kuri uyu mugabo umwe mu bamenyekanye ku isi, bagiye bavuga byinshi bigiye bitandukanye ku nzozi abantu tugenda turota bitewe n'ubuhanga bwe cyangwa se n'uburyo abantu bamwemeragamo. Uwo mugabo nta wundi ni Sigmund Freud. Sigmund Freud yari umuganga w'umunyabwenge cyane, akaba n'umuhanga mu mitekerereze ya muntu. Yajyaga yizera yuko inzozi atari ibintu bibaho kubw'impanuka cyangwa se kubwo gucikwa, ahubwo yavugaga yuko zigaragaza ibyifuzo, amarangamutima n'ibitekerezo umuntu aba ahishe mu mutima, ibyo yise unconscious mind. Niyo mpamvu iyo umuntu arotaga ikintu runaka, Sigmund Freud yashakaga kumenya icyo cyasobanuraga aho kukirebera ku isura gusa. Nizere ko muri kugenda musobanukirwa akantu kandi cyangwa se muri kugenda mwishimira kino kiganiro turi kugenda tugirana kuri umunsi wa none. Wibuke ukore subscribe kandi unakanda like niba wakunze video yacu. Noneho reka tubirebere hamwe uko tusomana bisobanura iki kuri Sigmund Freud. Reka turebere hamwe uburyo we yabivugagamo cyangwa se yabisobanuragamo. Sigmund Freud yavugaga yuko gusomana mu nzozi akenshi bishobora kuba bifitanye isano n'ibyifuzo cyangwa se amarangamutima umuntu atagaragaza ku manywa. Noneho tureka turebere hamwe ingero zigera kuri 3 zadufasha kuba twagenda dusobanukirwa neza cyane. Reka turebere hamwe urugero rwa mbere. Urugero rwa mbere, niba urota usomana n'umuntu ukunda, ibi ngibi bishobora kuba bigaragaza ko umutima wawe ukimwifuza cyangwa se umwifuza kurushaho. Reka dukomeze no ku rugero rwacu rwa kabiri. Niba urota usomana n'umuntu utigeze ukunda, Freud yavugaga yuko atari ngombwa ko uba umukunda, ahubwo ashobora kuba ahagarariye ikintu runaka ukunda cyangwa se ushaka mu buzima bwawe, nk'icyizere, imbaraga cyangwa se amahoro. Nizere ko muri kugenda mubyumva cyane cyangwa se muri kugenda musobanukirwa izi nzozi zo kurota usomana. Ntabwo nza kuba natinda, reka tugende no ku rugero rwacu rwa gatatu. Niba urota usomana n'umuntu mwahoze mukundana kera cyangwa se mwigeze kuba mwakundanaho, Sigmund Freud yashoboraga kuba yavuga yuko hari amarangamutima cyangwa se hari inkuru itararangiye neza mu mutima wawe. Nubwo ku manywa ushobora kuba utabitekereza cyangwa se utabivugaho, ariko wajya kuryama bikarangira urose inzozi nk'izi ngizi zo kurota usomana n'umuntu mwakundanaga mu gihe cyashize cyangwa se mu bihe byatambutse. Ariko se kuko bise Sigmund Freud yabivuzeho muri buno buryo, noneho science yo ibisobanura gute cyangwa se yo ibivugaho iki?
niba rero wifuje kumenya byinshi siyanse ivuga kuri izi nzozi zo kurota usomana, komeza ukande like, ukande subscribe nimba utarayikanda, noneho dukomeze ngende musobanurira twumve icyo izi nzozi siyanse izivugaho cyangwa se izisobanuraho. Abashakashatsi muri iki gihe ntibemeranya na Sigmund Freud kuri buri kintu. Ubushakashatsi bwerekana ko inzozi zishobora kuba zaterwa n'uburyo ubwonko butunganya amakuru nk'amarangamutima, ibyo twabonye ku manywa cyangwa se stress. Ibyo byose bikaba byatuma umuntu ashobora kuba yarota. Nk'uko turi kugenda tubyumva, urumva ntago abahanga b'iki gihe ntago bemeranya neza na Sigmund Freud kuri buri kantu cyangwa se kuri buri kintu yagiye avuga ku nzozi, kuko bavuga ko inzozi kugira ngo zibeho berekana ko inzozi zishobora kuba zaterwa n'uburyo ubwonko bwacu butunganyamo amakuru bugendeye ku marangamutima, ibyo twabonye ku manywa cyangwa se stress umuntu aba yagiye ahura nazo. Nizere ko muri kugenda musobanukirwa neza cyane nk'uko twabyemeje. Ibyo bivuze ko kurota usomana bidahita bisobanura ko ukunda uwo muntu cyangwa se ko hari ikintu kizabaho mu gihe kiri imbere. Bityo rero inzozi zishobora kugira ibisobanuro bitandukanye bitewe n'ubuzima bw'umuntu cyangwa se n'ubuzima bwa buri muntu. Urumva ntabwo twese twarota ibintu bimwe, umwe arota ibintu bye n'undi akarota ibye, bitewe n'ibintu yagiye acamo cyangwa se yagiye anyuramo, bikaba byatuma agira inzozi runaka arota. Nkwibutsa ko ndi kugenda ngana ku musozo. Rero mu gusoza, Sigmund Freud yizeraga yuko kurota usomana bishobora kugaragaza ibyifuzo cyangwa se amarangamutima yihishe mu mutima. Ariko siyanse yo muri iki gihe ivuga ko nta gisubizo kimwe gihamye kigomba kuba cyakoreshwa kuri buri nzozi. Wowe se wigeze kurota usomana? Byagenze bite? Ese wasomanaga nande? Nyandikira muri comment udusangize iyo nkuru yawe twumve ukuntu byagenze, tubashe kuba twagenda tugusobanurira. Niba wakunze kino kiganiro cyacu, ni byiza ko wakanda like, ugakora share nyine ugasangiza ino video abandi bantu benshi bagiye batandukanye, ukanda subscribe. Iyi ni Dream Zone TV show, njyewe ndi Aizo Rwanda, reka duhure ubutaha. Ndabakunda cyane, hasta la vista, Imana ibarinde.